ufite n'amafaranga ugakira twaboye uko shabine bitse isamusa mutugwese boss ibi ni biraha biraha cyo ibi ni biraha bagabo biraha bagabo bitandukane n'ibyo bita biraha amabya oya twe ntabwo ducuruza biraha amabya ducuruza biraha amagabo batara biraha amabya byose biraryoshye ibyenge by'ubuzima biraryoshye cyane biranabeye nimba se bibishya bishyize ariko mutazana byanyu bya papu yaje nuke bya kotegisi abakiriya bafatiye cyangwa byanyu bimeze nk'ibintu bimeze gutya baba bazanye abakiriya bafatisha nta se kontekisi wagiye mu mihango nyine cyakiriye bapuro bafatisha amanda baza bashyira amagafo ntabwo nta fokazi haba twari wagiye urahariya twe turi gucururiza uburyo bwo kwiteza imirimo yabitekereje neza mu kwihangira umurimo ariko iyo uhanze umurimo ugomba kugendana n'amabwiriza yayo si byo ubutayisho ipaka ntimuzabibagirwa si byo kuri muri iryo shusho ariko ubundi reka mbaho niko ubundi muturuka he iwanyu ni he sha mu rugo ni kwa mama Lidia kwa kwa papa Lidia kandi we mba mbwira yapinze agapapu nawe apinze agapapu nawe cyucu ariko ntumukore icyo ushaka mbonye nk'uko mukozi ariko papa Lidia kandi ufite umwana wamunaniye yego uwo mwana Lidia ni mukuru wawe ni mukuru wawe ni mukuru wanjye papa nimba ari mukuru wawe sibyo ambwira abantu akorana nabo oya nizi ndaye muri karitsiye sitawemenye ntabwo mwamenye arege kaba kanabiza oke hanyuma rero urumva tujya kujyana mu kabari sibyo tujya kujyana mu kabari amafaranga turabishyize aho turiyo ntumuyabaze hanyuma ariko ngo ukeneye amakuru we burishyura bose Thank you.
sha nagara kumera neza ibintu byose ni ibibazo gusa ibibazo hano kubona umuntu yambaye ukagira ngo ameze neza kareka nawe rwose urasetsa amakuru y'abahungu mwakundana gusa tubyihorere tujyere mama mubu tubyihorere suko wambwiye kwenda nagufasha mukongera mugahura oya je tubyihorere rwose no kumujyeyo kuri njye ubu ngo wameze nk'uwapfuye wapfuye ni nk'umupfu imbere yanjye niyo yatambuka ameze nk'umupfu rwose umva reka kumbeshya rimwe kuba muvuze ugahita uhinduka gutyo bivuze ko ukimukunda wimbeshya njyewe njye naramukunze ariko naramukunze ariko kuvaho mimi yapfiriye umusore ndi umwavuka singeye n'ikintu mbafasha nari mfite ubwo bushobozi nimwongera guhura ukagira amahirwe mu kongera mukahura sibyo yuko ugomba kuzajya mbagaburira buri kimwe cyose mushaka eh hana kabisa ubwo umuntu arumva hari ikibazo cyinda mufite wa kibazo rwose kwahaze ariko mumenye ko akazi kamaze kuba noneho danje ura mwana nuyo babona rede eh amuzo gutse akore muri kamabwira uburyo akazi kajye kwikuba sebe urya mwana ari bijya yababajijwe akanizi saka batarava kweze umva tari bintu kumwe sana bira kumeye naho bundi boss ura muhungu yakunda gura mu koga cyane bikomeye wagira ngo yaragiye mufata nk'ikimata mu mutwe kubyo no kumwikuramo bira kumwe rwandi rwo rukundo pe Nani sirika mwasa. Aruwa ya kunda ganura tukwishe. Uwa kunda chane kurusha mande na uwa. Ta? Jangu ya kunda ka. Ah, bossi. Harikinu tuwa gomja kuito na uche uche. Uche uche. Nungo ni mafuti ye. Gwene na ite chilezo chanji. Hariko. Kwa seno yaz. Nahinda yaz. Hariko bari ya baadu. Tugomba kuwele kayuko na achi dushaka kuriridi ya. Kuka musa na uwa. Nimaru mnyabgenji. Harijatu vumbur. Tugomba kuza dukora. Bishaka makuru mwiba. Ikindi by'amafuta avuze nibyo. Ino nama muze tubanze tuyemo na hama. Tuma boss. Akantu. Ibyari bituzanye. Ya. Ubundi tubijyemo inama buri muntu afite amagakona. Ya. Umwoga rutangiye kumva. Nashakaga ya mafoto. Mafoto yawe sindayabona. Cyo mafoto yanjye utarayabona. Umuri nzo nzayakuzanira. Umunsi wejo amafoto yanjye nindamuka. Nzagukubita inosho mu rugo ruhara. Eh nzayakuzanira umuri ariko kufite amakare menshi nka ya mukwa kamondo. Kese wazubimbira. Nzayakuzanira so humura nzayakuzanira ha nzazana humura. Mugore. Ibyo hari wabigurishije? Bamenye. Bamenye bahe. Hakumo bane kuki mushishwa bamenye. Bamenye bahe. Nase yashara bimenye. Nakubwiye mwana wa. Sinzakubimbe kubangararanga. Bene bamenye bahe. Nase ko yaza kanzu ikaita bimena. Bene ukwiye gukora iki? Simbizi nani. Eka tire. Aba buramana ati mwana nyaye yose ikamene kamwe yose yagiye cyo cyiga. Uba ifashe ukiruka ariko vie nduruma mufite hano niyi ndaba aba utesewe washane uvuye he nimbira drip narenge wallahi ese vie nje nakugize ariko bane ko mugiye kunanira mugiye kunanira ngose nje no kubwira abayobozi kuko munani sana abo bayobozi wa mama sana lenge ni ikintu kitere simba ndiye yewe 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 y